Guverinoma y'u Rwanda na Afreximbank basinyanye amasezerano y'ishyirwaho ry'ikigega nyafurika cy'iterambere ry'ibyoherezwa amahanga n'amasezerano yasinyiwe mu Misiri ku ruhande rw'u Rwanda akaba yashyizweho umukono na Ambasaderi w'u Rwanda mu Misiri Alfred Kalisa mu gihe ku ruhande rwa Afreximbank yashyizweho umukono n'umuyobozi wayo Professor Benedict Oramaha. Twifashishije ikoranabuhanga turi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB Claire Akamanzi. Mwiriwe neza. Tumaze kubona ko uyu munsi hashyizweho iki kigega nyafurika cy'iterambere ry'ibyoherezwa mu mahanga, ariko mwabanza mukadusobanuriraho muri make imiterere y'iki kigega. Ese iki kigega kizakora gite? Murakoze. Nibyo, uyu munsi Leta y'u Rwanda yasinye amasezerano na Afreximbank kugira ngo dushyireho ikigega cy'amafaranga hano mu Rwanda, kandi ikigega kigamije gufasha ibicuruzwa hanze y'ibihugu muri Afurika ndetse no kongeza imibare y'ibyo ducuruza muri Afurika. Muziko twasinye Intercontinental Free Trade Area cyangwa CFTA, amasezerano yo gufasha ibicuruzwa muri Afurika. Iki kigega rero kizafasha kugira ngo tugere kuri ibyo byo dushaka kugeraho muri Continental Free Trade Area. By'umwihariko ikigega kizafasha amasosiyete cyane cyane aciriritse gucuruza ibyakozwe muri Afurika, manufacturing ndetse n'ubuhinzi, ibikorwa mu buhinzi na serivisi zishobora gucuruzwa muri Afurika ariko muri hanze y'ibihugu. So nibyo ngibyo rero amasezerano agamije, kandi azatangira amafaranga agera kuri arenga amafaranga amadolari 350, ariko bazongera amafaranga kugira ngo agere kuri miliyari imwe y'amadolari. Bivuze ko izaba ikigega kinini cyane gifasha Africa continent. Kizaba gifite icyicaro hano mu Rwanda. Ese ibi bifite izihe nyungu ku Rwanda, haba mu ishoramari ndetse no ku bukungu muri rusange? Ego, icya mbere muziko Leta y'u Rwanda twashyizeho ingamba yo kuba ihuriro ry'imari hano mu gihugu cyangwa financial hub. Ibi rero bizadufasha cyane kugira ngo twerege ko dufite ubushobozi nk'igihugu kwakira amafaranga agera kuri ayo ngayo no kuzana ibindi n'amasosiyete kugira ngo bashyireho ibyicaro hano mu gihugu cyacu. So ni nka example inini cyane yerekana ko u Rwanda rishobora kuba ihuriro ry'imari nk'uko tubyifuza. Bizadufasha kugira ngo n'amasosiyete y'u Rwanda agere kuri amafaranga nabo abongere umusaruro ndetse n'akazi. Icyo tugamije kugira ngo tube ihuriro ry'amafaranga hano cyangwa ry'imari hano mu gihugu cyacu ni kugira ngo tubone abanyarwanda babona akazi muri iyi sector. So kugira ngo tubone ikigega nk'iki ngiki cya Afreximbank bizadufasha cyane kugira ngo twongere kwerekana abandi bashoramari ko nabo bashobora kuza mu gihugu cyacu bakazana imari bagashyira ibyicaro hano mu gihugu cyacu. Nibyo dushaka kandi nibyo twifuza. Ibyo twumvise uyu munsi perezida wa Afreximbank avuga ni uko u Rwanda rufite ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bufasha ubucuruzi, dufite icyerekezo kigaragara kandi dukurikira neza. Ikindi bavuze ni uko uburyo u Rwanda ibyo dukora kugira ngo tworohereze ubucuruzi n'ishoramari nibyo byatumye ko bahitamo u Rwanda kugira ngo icyicaro kibe hano. So twumva ko iyi example izadufasha kugira ngo n'abandi babikore, u Rwanda rukomeze kuba ihuriro ry'imari muri Afurika ndetse n'abanyarwanda babone akazi n'amasosiyete babone amafaranga kugira ngo bongere umusaruro mu byo bakora. Madame Claire Akamanzi, turabashimiye cyane kuri ibyo bisobanuro muduhaye. Murakoze cyane.